Hello. Muraho neza. Hano ni muri House in Rwanda. House in Rwanda ibahaye ikaze muri uyu mwanya aho tugiye kubagezaho ibintu byiza kandi bitandukanye. Inshuti zacu muri hirya no hino ku isi muraho. Ndizera ntashidikanya ko mumerewe neza. Muraho banyarwanda muri Amerika nimukomere cyane turabashuhuje kandi natwe hano mu Rwanda tumeze neza Canada muraho namwe nimukomere cyane Belgique namwe rwose ntabwo twabibagirwa ndetse na za France mwese turabaramukije muraho inshuti zacu ziri muri Afurika y'Amajyaruguru nimukomere cyane muraho neza banyarwanda muri mu Bushinwa naho muri Aziya mwese nimukomere cyane mwese rwose namwe banyarwanda muri mu gihugu turabashuhuje kandi rwose turabashimira uburyo mukomeza kubana natwe hano muri House in Rwanda. House in Rwanda ikomeza kubazirikana ikabategurira ibintu byiza kandi bitandukanye. Ariko nshuti zacu mujye mwibuka gukora subscribe mukore share kugira ngo iyi channel yacu ikomeze gutera imbere kuko ni mwebwe muzakomeza kwiteza imbere kandi icyo twabizeza no muri House in Rwanda no kuba service nziza kandi mukeneye icyo tubabwira turababwira ngo wowe ukeneye service y'inzu ukeneye kugura kana House in Rwanda ukeneye kugurisha kana House in Rwanda ukeneye gukoresha management kana House in Rwanda ukeneye expertise House in Rwanda rwose biragufasha ukeneye kubaka House in Rwanda turahari ngwino dukore business niba ushaka kubaka amazu menshi ukaba ukeneye kumenya ibiciro byayo ukaba ukeneye kumenya igihe yagurirwa gana House in Rwanda irabigufashamo inshuti zacu rero uyu munsi ngiye kubagezaho inzu nziza kandi nini inzu ifite parcelle ifite ubuso bunini ikaba ifite ubuso bwa metero kare 1400 murumva ko ari ikibanza kinini 1400 urumva ko ni 40 rukuba 40 sorry mwihangane ni 40 gukuba 35 hafi aho urumva ko icyo kibanza ni ikibanza kinini iyo nzu iteretsemo iyo nzu rero ikaba ifite ibyumba 4 akaba ari amazu 2 ari mu kibanza kimwe ikaba ifite ibibanza 4 matuwarete 4 ikaba ifite ikaba ifite igikoni mu nzu ikaba ifite salo nziza ikaba ifite saramanje ikaba ari inzu ubona nziza waturamo ikaba ifite jaride ikaba rero ku ruhande ifite ibyumba bitatu iyo nzu y'ibyumba bitatu nayo ikaba ifite amarembo yayo ukaba wayikodesha ukaba muri abantu bo mukeneye gutura mu mazu manini mukeneye kwisanzura murumva ko iyo nzu irahari iyo nzu
inzu ntibacike. Iyo nzu rero ikaba iherereye hano mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Kinyinya, hahandi n'ubundi muri ya makaritsiye abagezweho, ya makaritsiye abari VIP, ya makaritsiye abasobanutse. Iyo nzu rero nkaba nabakangurira inshuti zacu muri hirya no hino ku isi, mukeneye inzu yo kugura, ku iyi nzu itagucika. Aha ni ahantu wagura ukazabamo, ukayitunga, wazashaka no gukoramo business. Urumva ko amazu abiri ni amazu manini kandi ni amazu agaragara. Ushatse gukoramo business rero, urumva ko uhawe ikaze, iri ahantu heza, byose byakunda. Iyo nzu rero ubu muri kwibaza muti noneho ni amafaranga angahe? Iyo nzu ikaba ishaka amadolari 300,000. 300,000 ukaba wayazana ukibikaho izo nzu ebyiri zombi, hanyuma zikaba mu mutungo wawe, ukaba uguze ikintu gifatika. Inshuti zacu rero rwose nk'uko mukomeje kubimenyera, icyo twababwiye ko nuko tuzakomeza kujya tubagezaho ibintu biri VIP, ibintu bifite valeur yo hejuru, ibintu bifite gahunda. Hari inzu ubona ugasanga rwose ukibaza rwose amafaranga yigiyeho, ugasanga ayo mafaranga ni menshi kandi uwo musaruro ntiwabona. Iyo nzu rero nshuti zacu mwaba muyikeneye ni ugukurikira House in Rwanda, mukareba za adrese tuba twabateguriye ziba ziriho, mukareba haba hariho telefone 07788 69 56 01, mukaba mwibuka ko kode y'u Rwanda ari plus 250, cyangwa mukatwandikira kuri francois.ndarishize@gmail.com. Inshuti za House in Rwanda rero rwose icyo twiyemeje ni uko tuzakomeza kubagezaho ibintu byiza kandi bitandukanye, kandi turi hano icyo namwe mushaka kudutuma mutubwire, ibyo mushaka ko tubafasha turabafasha. Niba ushaka ko tugufasha gukurikirana ibyangombwa byawe, ibyo rwose turabigufasha. Niba ushaka ko tugukorera mitasiyo, ibyo turabigufasha. Ushobora kuduha procuration tukagufasha, ushobora kuduha procuration tukagufasha gushaka ibyo byangombwa byawe igihe udafite umwanya. House in Rwanda ibyo byose twiyemeje kubafasha kandi kubagezaho serivisi nziza, kandi serivisi zo ku rwego rwo hejuru. Twebwe ibi bintu ni ibintu byacu muri House in Rwanda, experience murabizi niyo ya mbere. Ibi ni ibintu rero tumenyereye, amakuru namwe arabaha, kandi muzakomeza kwirebera ibyiza biri hano kuri channel yacu, ko ari byiza byiza kandi urebye neza utasanga ahandi. Icyo rero tubifuriza Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti zacu, ni ugukomeza kumererwa neza, mugatunga, mugatunganirwa, mukagira amazu, mukagira ibibanza, mukagira za paritoma, mukagira amazu yo kubamo, mukagira gukodesha, mukagira za paritoma, mukagira amaduka. Amaduka nayo tuba twayibagiwe kandi tuba tuyafite. Imiturirwa turayifite burya. Imiturirwa, ukeneye ofisi, ukeneye inzu y'ama ofisi, ukeneye inzu y'amaduka, ibyo byose nta handi wabisanga hano muri House in Rwanda. Na waba ukeneye inzu ya 50,000,000 z'amadolari turazifite. Nawe waba ukeneye inzu za 50,000,000 turazifite.
na waba ukeneye za miliyari imwe ebyiri eshatu rwose ibyo mwebwe mushaka nibyo mbere na mbere tuzajya tubazanira shoti zacu rero tukaba tubashimiye uburyo mugiye kubana natwe mukamugiye kureba iyi nzu mugiye kureba video yayo mugiye kubona jardin murabona housing inyuma n'amafoto amwe y'imbere hanyuma uwayishaka akaba yagana housing Rwanda hanyuma tukaba twayisura hanyuma agafata umwanzuro wo kuyigura nicyo kintu nabatangariza muri uyu mwanya kandi nk'uko bahora mbabwira rwose inshuti zacu mujye mukorana bakwe abanyarwanda ndabizi nta gutindiganya icyo mwiyemeje muragikora murakoze cyane rero mwibuke gukora subscribe mwibuke kujya muhererekanya ishano yacu hari abantu babatayize babifuza kumenya ibihereranye na real estate hano mu Rwanda uko zihagaze iyo rero muyitanze mukayihererekanya abantu bamenya amakuru kandi cyambere na makuru tuba tubatumye rero namwe muri ambasaderi bacu aho hirya no hino ku isi rwose mujye mukomeza kubana natwe murakoze cyane rero ngaho mukomeze kugira amahoro n'ibyishimo.